aba baturage bo mu bice bitandukanye bagaragaza ko umuriro w'amashanyarazi wo kumuyobora umugari ugenda ubaca hejuru nyamara ngo bo nta muriro w'amashanyarazi bafite kuko habuze amapoto y'ibiti yifashishwa mu kubagezaho bakaba baraheze mu mwijima ahiyongeraho n'abandi bavuga ko hari n'ikindi kibazo cyangwa mu mapoto y'ibiti amaze igihe ku buryo hari ayahengamye cyangwa yenda guhirima nabo bakaba bafite impungenge ko ashobora guteza impanuka nabo bakifuza ko yasimburwa urebye amapoto yagarukiye kwirangiye ku muhanda abari ku marangi ya kabiri n'iya gatatu nta mapoto bagira batubwira ko ikibazo ari amapoto ahenda adashobora kupfa kuboneka ari ukugomba kubikorera inyigo bavuga ko amapoto twe twumva ko amapoto ngo ava hanze ntabwo tuza ahaturuka twasabye kuba twakwishakira ibiti bijyanye n'amapoto ku buryo umuriro watugeraho bakaduhakanira bakatubwira ko bitemewe turifuza ko twabona umuriro nk'abandi ayo mapoto nimba ari ikibazo bakaduha uburenganzira tukabyishakaho ariko natwe tukagira umuriro tukagira iterambere nk'abandi kuko kenshi usanga ujya nko ku dusantere ukahasanga umuriro ukabona abandi barafata utumashini bakogosha bagakorera ayo mafaranga twebwe ugasanga ikibazo ni cya kindi cyo guhora tubaza tugaherera aho ngaho amapoto aramutse abonetse kubera ko dufite inzira yo igenda ica mu midugudu imwe n'imwe aje nta kibazo twagira tubonye nk'abatuvuganira aya mapota kaza abantu bafite agahinda cyane kubera mu icuraburindi bikaba ikibazo nyine ukabona abantu benshi babona hari umuriro bakumva barawifuje ibi barabigaragaza nyamara mu Rwanda hari uruganda rutunganya amapoto y'ibiti rwa Altiment Forest Company aho umuturage ushaka kuyigura bimusaba kunyura mu kigo cy'igihugu cy'ingufu REG kugira ngo ahabwe ipoto y'igiti ikoreshwa ngo agezweho umuriro w'amashanyarazi cyangwa akarindira gahunda rusange zo kugezwaho uwo muriro w'amashanyarazi muri ako gace umuyobozi ushinzwe umusaruro muri uruganda rutunganya amapoto y'ibiti Egide Ruhumuriza avuga ko bafite ubushobozi bwo guhaza isoko kandi hari uburyo bakorana na REG bakora amapoto 400 ku munsi mu masaha asanzwe y'akazi ayo 400 ku munsi yose kubye n'iminsi 20 y'akazi urumva ni 8,000 ku kwezi nta weekend zirimo se cyangwa overtime bembo 8 urumva biragenda bikagera ku 96 ku mwaka ariko iyo twaramutse twongiyemo n'amasaha y'ikirenga ubushobozi bw'uruganda nibuze ntushobora kujya munsi 120 ku mwaka y'amapoto umuturage iyo urabona hari amapoto bagurisha cyangwa bakenera yenda urubatse mushya uri kubaka ahantu hashyashya cyangwa ugiye guhinduza iyo umaze kubona uburenganzira buvuye kuri EDC cyangwa EUCL ikwegereye uzane bya ipapuro tukareba specifications baguhaye cyangwa se ipoto irareshya gute ifite umubyimba ingana gute twabara kubona urwo rushya baruguhaye twayiguha nta kibazo umuyobozi ushinzwe ibikorwa rusange muri EUCL Chantal Ngwino Ndebe avuga ko mu gihugu nta kibazo cy'amapoto y'amashanyarazi gihari bityo ngo umuturage uvuga ko hari ikibazo hari inzira zateganyijwe binyuramo ngo abaturage babone uyu muriro w'amashanyarazi nta kibazo cy'amapoto gihari kubera ko n'ubu ngubu tuvugana mu gihugu dufite amapoto arenga 10,000 turimo gukoresha mu gukwirakwiza amashanyarazi hirya no hino mu gihugu tukaba dufite gahunda nk'uko mubizi yo kugeza amashanyarazi ku baturarwanda bose mu 2024 ubu rero nta kibazo dufite cy'ibiti amapoto y'ibiti wenda birashoboka ko urabona dutanga amashanyarazi tugendeye kugenamigambi riba ryarakozwe yitwa planning turaplaninga tukageza amashanyarazi ku baturage tugendeye kuri plan ibihari mu gihugu ariko icyo dushaka kubizeza ni uko nta muturarwanda n'umwe utazabona amashanyarazi kugeza ubu ingo zikabakaba 70% nizo zimaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi mu Rwanda hari abikorera batandukanye bakora amapoto y'amashanyarazi y'ubwoko butandukanye harimo n'ava hanze y'igihugu guverinoma y'u Rwanda ifite intego ko mu mwaka w'2024 buri muturage azaba afite umuriro w'amashanyarazi aho 70% bazaba bafatira ku murongo mugari naho 30% bawukura ku zindi ngufu Jean Paul Turatsinze mu ntara y'Iburasirazuba.